Andikamo Rwimbika Comedy ikorera kuri channel yitwa Rwimbika TV, udukomedi tuhita duhuza uko dukurikiranye twose. Ukimara kubikora ibyo byose, uhite ukanda subscribe, sharing, like and comment. Tuhatwike twimanukire. Ebana, singize uyu munsi ndazifatira kuri nde? Ah, uzi ko Rwimbika ari hafi hano, byanga bikunda uyu munsi Rwimbika arankorera imiti, kuko meze nabi ukuntu meze muri ino minsi, ntabonana n'umwana wa byanga bikunda uyu munsi ndabonana n'umuntu tu ugomba kunshangira kanjye kwa Rwimbika, ndavayo ari uko ankoreye iki akantu, byanga bikunda uyu munsi nibirenga tu. Ah, City Bote mwe Rwimbika. Nanjye reka mutuze cyane, ari nkukumbuye. Uraho? Uraho neza. Umeze ute? Wambonye ko ndi umusore wa metero 2, ngiye Rwimbika rw'amatovu. Dawe bazi ko ntari nzi ko ibiti bimeze nka Yesu bikibaho. Ibyo ni ibiki? Kumbwira gutyo kandi wari unsuhuje neza. Nicyo kikuzanye hano mu ishyamba. Nta no gushaka ko nongera basi kugusuhuza. Mpobera ntunyagaze cyangwa ngo unyirigite. Ese ubwo wowe urumva? Erega nigirira isoni. Isoni si umuntu nkawe, umuntu nkawe nani? Ariko sha. Ushatse kuvuga iki uyu munsi? Uyu munsi ni pari. Ave. Mbiswa. Ibyo urinyigiraho ni ibiki? Nasubaye iki none ubu aha ngaha? Kaniyicarire, ndabaza abakobwa mw'iki gihe. Twicarane bote. Ase kunyicuzwa. Icara aha ngaha. Ahubwo uragenzwa hamagara. Nushaka uhamagare polisi. Ngaho ibyo ntabwo buri kumfataho. Ushaka kunyumva? Kunyumva. Kukumva n'umutima wanjye wose. Neza. Say something. Nyine just igira icyo umbwira. Ibi ni kugira bagamije. Mbwira nyine. Wambaye arya izi ni deshire. Utu ni utudeshire. Ni utudeshire. Aka kantu utuba twita utubarirene. Two twaje twambaye kimwe wa. Ariko Justin nawe urabizi. Utu ni uturombe. Ibi ni byo biti birombe. Urabona tugiye kumera nka diyama. Ariko Rwimbika njya neza. Byose ni ibyawe. Nje ngukorera akantu. Nje kugukorera agasurprise. Surprise. Just no worry. Ndaje. Nanjye ndategereje. Ndategereje. Ndaje. Umukobwa wabaye. Ndaje Rwimbika. Mbe ngutegereje. Ariko Rwimbika narigenze ndabona uriya mukobwa ubu nanjye ngiye kugenda mwavaringe, ndabona yashyushye ibintu byacitse, yanyeretse ko akeneye umugabo, nanjye kanze ngende nikore mu mitanago ngiwe Rwimbika. Narinje tu, narinje ubu ngubu. Bati nari arunegereje, arunegereje. Nzongemo kukugamo n'imbere. Ngira ndumva. Kuvuga ngo naringiye kuzana ka kantu k'agafuka. Gafura kazi byitwa tundi bita love. Bita love. Kamwereke akantu ngiye kuza mvuye kuzana ni ka kandi iyo bagiye kwinyesebura bakoresha. Kwinyesebura gusa ushatse kumbwira iki? Ni ukuvuga ngo urabona iyo umukobwa n'umuhungu bahuye nk'ahantu heza. Ubona ahumanuye nka vraiment nk'aha twicaye. Aha se ko ari kuhabona n'amasazi, ubwo urumva hahumanuye. Ariko urabona hano mu Rwanda si urw'imisozi igihumbi. Cyakora Niyo mpamvu nagenze ibihugu byose nazengurutse, nta gihugu nzigera mbona kimeze nk'u Rwanda. Icyo nkubwiye se wacyumvishe basi, ukuri kutashira mu magambo. Uri kubyumva n'imbere. Uzi tugende muri kandi hantu tujya, sibyo? Hano hantu ndabona suvuze ko ari isazi. Nazibonye zirambangamiye. Ahantu tugiye Kereka nk'ahandi mu handi wawe, ariko Ntarebe tugende. Ariko uzi ko ari byo. Ntarebe tugende bebe. Wabuse bebe. Nayo sha. Nari nzi yuko ugiye kongera kundekura. Ngo? Ngo? Ninde ukubwiye gutyo? Uru rwana kubundi rwajyaga. Genda. Nibaho nawe. Bagutumaho ibyana. Wow. Uri biteze. Sawa tu. Umeze ute se be? Neza. Nari wakumbuye. Cyane se. Cyane. Maze kwese nkurota. Nkumbuye kurebwa hakanja. Urabeshya. Ubwo se turiho. Ndabona turi kuza wabaye umugabo. Turi mu matsinda nk'imizi y'ubutunguru. Urabeshya. Iwanyu se bameze batera? Mu rugo baraho. Ariko ubanza utaba iwanyu. Mba mu rugo maze n'ejo bundi inkoko yacu yarapfuye turayirya. Kubanza kubitekereza hose. Ni ukubera ko nari ndimo gushaka ibyo nakubwira kugira ngo wumve ko mba mu rugo. Urabeshya. Siko twebwe ejo bundi twariye inama wa? Inama. Niyo mpamvu usigaye wabyibushye. Nawe urabibona waho. Ukunda. Reba inyuma. Wabibonye nawe. Donera ikintu bita ubushyuhe. Mba umwana utikoraho. Ahubwo nshaka kukubaza. N'ikintu wankorera nkakira ubushyuhe uba waneye n'ubundi. Sheri, njya numva bavuga ngo ngiye abantu ngo bagize ubushyuhe ngo bajya gusura abasore ngo baba bakundana nabo. Ariko njyewe nimba nje kugusura nta bushyuhe mfite, nje kugusura kugira ngo twigane kuko nari maze iminsi ngutekereza gusa. Nta kibazo nyine, ni byiza kuba unekereza. Ariko nimba wahise ugasanga njye mfite ubushyuhe, erega kunyiza ubushyuhe ntabwo bisaba kunshyira muri firigo ikonjesha, ahubwo ushobora no gushaka igitambaro gikonje ukagitumbika ukajya unkoza ahantu hose. Nk'umuntu urwaye malariya umuriro warenze. Nyine simba nshyushye. None se gukiza umuntu malariya nyine agize ubushyuhe no kugukiza ubushyuhe n'ubundi bufite hari aho bitandukaniye. Ureba inyama yashyushye ukayikozaho igitambaro. Ubu ngubu nyine ntabwo wabubona nyine. Mbese sheri iyo umuntu aje kubasura umugumisha ku irembo cyangwa umuha kare wo mu rugo? Ngume ku irembo mu rugo hari abashyitsi. Urabeshya. Batuvundira. Mbaza ku irembo se. Ngize ngo bashaka kutuvundira. Ariko nta n'ibirenze. Nese se ababyeyi bawe bariyo gusa? Usigaye utwika ababyeyi banjye se bakubonye papa ni igihehesi. Urabeshya. Ahita kuntwara kandi abasaza. Abafite wa mutoma agukubita ukikaraga usanga mu cyumba. Se sheri waripfumuje burya? Ewe, siko njya nipfumuje mani bikanga. Njye ndi igi. Uri igi? Ngize ukuntu ntwika amagini. Nta n'ikindi ntwika amagini gusa. Urabeshya. Sheri nanjye kukora nyine rero ubwo kanahe? Aka kanya? Ngo pe, mu rugo baranshaka hamwe ngo sininde. Uzi ko muri biriya handitse ngo tuzasiga ababyeyi bacu twisangira abo dukunda. Ariko mu gihe bitari byagiye utari waza kuvuga mu rugo ko nkunda ngo bijye ahagaragara nk'uko nyine muri biriya bivuga. Ceceka nkubwire ndagukunda ariko ntuzabibwire iwanyu. Sheri none wowe uri muri ba bahehesi? Barimeneyemo. Ntabwo ndi umuhehesi. Ahubwo mbona wowe muhehesi. Oya pe. Impamvu uri umuhehesi ufite imisatsi y'umukara. Umusatsi y'umukara ntabwo akata mba nasizemo nyine. Mbese umusatsi warabaye umutuku kugira ngo wabe ukimvugisha? Warabaye umutuku? Ahubwo nahita mbona ko urenze ko niba ufite imisatsi y'inzobe nkawe nibwo nakwita nemera ko utari uwo mu Rwanda. Reka reka si ugiye kuba ko narwaye bwaki kandi mu rugo ntacyo tubuze. Bwaki si ibyo ni ibiki? Urambabarire cyane kandi nitahire ahubwo burije singiye gushyika mu rugo bakanyirukana nkabura aho kurara. Ubwo utashye umaze hano iminota 3 sinkuherekeza ngaho. Ntari ibi ngaho bayi umugoroba mwiza. Ugize ngo iki? Meze bite se? Burya se warabyaye? Aho iki ni igitete cya Rwimbika. Ugeze ngo iki? Rwimbika. Akaba yari aho yabyimbye inkumi yigize umusore. Uvuze ngo? Kiri aho mu biturusu. Reka ariyo. Wowe zamuka gatoya. Uyite uzicyakirizaho. Reka bebe mbonye aho mera uyu munsi urambura. Yawe wigize yose n'ubundi sinagushaka. Iso biragiye nyine. Aho nakabereye uratwarwa na so. Umva muko kuba ryari. Ureba ngo aho nagahereye muga fata ibyawe Wese umutera umwana bayi. Mva mukoze amfashe kumurera sibyo kuko ndabona mushaka kwa Yesu uko nkuko nanje kumubaza hari diro twe turi gukina. Izo diro zo gusomana no gufatana mu byo ngibyo ukayivuga ariko. Uzabigenza utera ko wanda utera uruhinja rukiri rutoya. Wa mugabo akumiro wa mugore wakumiro nta mavunja gusa uno mwana azabaho. Se undi wamutenda gihe kiro? Yena nakamenyanye nawe. Shari ukirwa umwango ni njyewe ukunda njyenyine nka n'aba wateye amada bagomba kukuzana akadutera abana bangana gutya. Ese ko ntawanga uko ubayeho njye Rwimbika nuko. Sha nuko nyine ubwo ugiye kwemera uw'iby'abagore. Nese kurimo kugira gutyo iyo nkosha ubu ndamuheka muke. Ugiye kumuheka nyine uramushyira mu mugongo ujya kumushakishiriza imibereho. Wamufashije se basi. Haguruka nyine ngushyirire mu mugongo. Ubwo nyine wirwariza ubu nanjye ndagiye mu rugo baranyeneye. Nuko mukora. None ese urwo ni rwo rukundo wabona. Niyo uba wumva ushaka ko nshaka ko mugufasha uzanunge tumurere. Aho gatega umugongo. Ntacyo mumekeshe ndabikekera. Akira nyine ibyo ubusitari ubirambika hasi ubaye umugore. Teye umuruho hose. Uyuza Kongo wakavuna Rwimbika kambaye aho umugore asigiye umwana w'amezi 7.